nakuze mu muryango w'impunzi impunzi zahungiye i Burundi jyewe ubwanjye navukiye muri Congo mfite imyaka mike tujya i Burundi aho grandpère yabaga abyara mama umunyarwandakazi ubwo papa ni umubirigi ntimuzitwa impunzi ni ikintu kibi cyane so imikurire yo mu buhungiro yari mibi ababyeyi abo babyeyi ba grandpère bahunze muri 59 ariko bahunga bumvaga mu cyumweru kimwe bazataha numa André numwe mubahagurukije revolution abo bitaga inyenzi zaje zije kugorora igihugu ariko birangira byanze barabafata ubwo nawe ari mu bo biciye mu ruhengeri yitwaga numa André yari inyenzi nuko nguko baje kumpa izina rya numa niki ngiki kijya gishobera amahanga umubyeyi ni gutare kuri umwana umwe namushikiwe babiri bakagenda ku rugamba buri wese yari afite inyota ariko haje urwego rwa patriotisme irenze kuko iyo ubyumvisha n'ubitekereza n'umutwe n'ubwonko ntago ari ibintu byakoroha nza kuzafata izina ry'umugabo yari umukoloneli watwaraga indege y'umugabo bitagabagaza yitwaga Bufeke koloneli Bufeke fata iryo zina ry'uwo mugabo ambera papa kubera iki ko numvaga ari umugabo uzwi sasa mufashe kandi nayo nzagusanga biramfashije twajya ahantu bati ibi wowe uri kwande kwa Bufeke okay kwa mon koloneli kuko yarazwi ari umupilote kandi bakabihuza ati ubwo ari umupilote yamutwaraga iburayi donc yaragiye iburayi tabyarana n'umuzungu kazi ubwo niyo mpamvu ari umuzungu bakanyubahira icyo abarundi bo bacuti banjye bagakubitwa n'inkoni cyangwa kwabana bafunga Bufeke ambera papa mwiza simuzi ntanzi na foto ntago nari nyize we have many reason yo kuvuga we ushobora kuba umwanga ariko umenya kuri uragenda makaburimba ahangaha widegembya n'amatara menshi cyane n'ama GPS nkanjye nk'umuntu numva nanjye nkiri urubyiruko ntaragera kure nkorera igihugu uko mbisabwe uko mbishoboye igihe cyose ngihumeka nzaba nduhuka kera kuko ubu ngubu I have a country nta wambaza ngo iso ninde nubwo namubwira ko ari Kagame nongere nshimire ubuyobozi bwa bene kora mwakoze ibintu bidasanzwe mubiha agaciro mubijyamo mwese nakurikiye urwo rugendo rwose mwakoze igishimishije n'ikibabaje ni ukubona abantu nk'amwe b'urubyiruko kandi hari amacaci ibigugu n'abantu bakomeye cyane b'induru nyinshi cyane ariko batigera bahawe umwanya iyi period so imana ibahe umugisha munikomere amashyi menshi cyane uruhare rwacu nk'urubyiruko rukijijwe mu kubaka igihugu cyacu hari ibi ni ibingibi mwakoze nyine ni ibi mumaze mu icyumweru nta kindi so uruhare ni rwinshi cyane mu gitondo ubu ngubu nje nturutse mu Bugesera ahantu hari prayer breakfast na madini n'inzego z'ubuyobozi bose bashyira hamwe turebera hamwe ni hehe twavuye nk'igihugu tugeze hehe sasa tugomba gukomeza tujya hehe so aho twavuye niho habi cyane ni habi cyane wenda tubonye umwanya turaza kunyura nanone mu mateka ariko reka ngende straight kuri iki kibazo uruhare rwawe nk'urubyiruko ni uguhora muri urwo rugamba rwabaye rwo kubohora igihugu ntaho rutaniye n'urugamba rwo gushimangira cyangwa rwo gusigasira ibyo igihugu cyagezemo uti gute nk'urubyiruko natwe okay natwe nanjye ngiyemo ariko ntacyo nanjye ndurubyiruko rukuze uruhare rwacu n'izi mbaraga dufite za mwuka wera ni twebwe tugomba gufata iya mbere wo guca ibyo tubona byugarije igihugu hari ibintu byinshi cyane success stories igihugu gifite byinshi cyane ariko hari n'ibindi bibi cyane byinshi biriho so biravanwaho gute reka mfate urugero rwa early pregnancies ni inda zitateganyijwe
n'induru mu gihugu zimaze kugera kure cyane. Sasa kibabaje ni mukize uko campaign zikorwa awareness campaign turwanye ndazindaro turwanye ndazindaro niko imibare izamuka. None se birazamuka kubera iki? Hari impamvu nyinshi zo kuzamuka ariko iyanjye njya mfata analysis yanjye genyine bo bafata umukobwa wo mu cyaro NGOs za mukobwa wacu Fiona zikaze gafata ati ebana tugiye gukemura iki kibazo cy'abantu abana babyaye kabama mashini yo kudoda bakabahangira imirimo ntimuzongere ibingibi ntibibi rwose ijambo ry'Imana riravuga ABCD akavaho ngakemuye ariko umwe muri abo ngabo arajya muri karitsi akareba undi w'umukobwa wicaye ati we uricaye shaka kugutera inda hariya byaracitse we niba gutera inda urajya hariya bakugura imashini amahisha akomeza kwicara ngo uri umushomeri and numbers keeps growing. So icyo ni iki kibazo ni twebwe rero baterwa nabandi ni natwe nyine tuzibatera ariko rero tugomba kubihindura gute? So nukwicara ukabanza ukamenya intumbero z'igihugu, igihugu cyacu kiragana hehe? Cyo ni cyambere. Icya kabiri ni iki cyatuma kigana aho kijya gitekanye kiri ku murongo? Issues zihari mu gihugu ni nyinshi, hari iz'umuryango nashimye ko hariho kwa kane cyangwa ryane mufite ikiganiro cy'amafamiye ni byiza cyane. Mafamiye nabyo ni ikibazo. Divorce zigeze kuri ngira ngo ubu ngubu niko 200% 2000% ni ibintu bitumvikana ni made in Rwanda nyine nta handi wabisanga. Hari izo ngizo zungu, hari imirire mibi. Mirire mibi kandi aha ngaha twe turakubitamo amakostime n'amaparufe tukagenda dutambuka kandi umwana yabuze irigi n'indagara by'icyumweru kimwe kugira ngo ave muri jone yongere asubire ave mu mirire mibi. So ibyo ngibyo ndi impamvu niyo navuga ni ibibazo bihari wenda ntitubizi cyangwa ntabwo dushobora. So uruhare rwanjye nawe nk'urubyiruko rero ni uruhe? Ni ukumenya igihugu aho kigana, ni ukumenya imihigo y'igihugu, ni ukumenya issues igihugu gifite. Kuko kubikemura ntabwo ari cyo kibazo, kubimenya ni cyo kibazo. Mu gitondo nari moderator ndabaza akarere okay nkamwe nk'imikorere n'imikoranire n'amatorero sawa eske bagira visibility kuri ku mihigo y'akarere kugira ngo itorero rizagufashe nuko rimenye ese issues ufite cyangwa aho ushaka kugera ari hehe. So nibyo ngibyo tugomba kumenya. Kubimenya gute? Nuko umuturage mwiza ukitabira umuganda aba witabira sama amen ayaya uko nta ubwo buzakemura ibimeze gute sasa? So kwitabira umuganda mukamenya biriya bikorwa byose biba byaho mutuye mugasobanukirwa n'igihugu. Kuko ahenshi ntabwo duhura tugira imana zo guhura n'abantu baduhugura batubwira igihugu ukuntu kimeze. Ubu ngubu tumenya amakuru ya kera ariko abakubwira ubu ngubu ati bumva malnutrition iteye gutya, inda zitateganyijwe zihagaze gutya muri iki gihugu, abajura byo byarakemutse hasigaye bo ku matelefone gusa ngo kanda akanyenyeri n'ibiki byose, ariko abandi bo byararangiye kubera iki? Hari ukuntu babahagurukiye. So ni ibintu byinshi. Uruhare rw'urubyiruko ni uruhe? Ni ukumenya igihugu aho gihagaze n'aho kigana, hanyuma ukamenya issues z'igihugu, noneho nawe ukipanga kuko ntabwo uje gukemura ibibazo by'igihugu. Na Yesu yasize atabirangije, n'igihugu ntabwo kirabirangiza, niyo mpamvu kiriho. Ariko uruhare rwawe ni uruhe? This is your time to play your big role to solve issues of your country. Asante. Arakoze cyane kutwibutsa uruhare rwacu. Biragoye byo kubona urubyiruko ruzi Imana rwitabira umuganda. Ni ikindi kintu. Ariko nyuma yo kutubwira uruhare rwacu, bamwe mu gihe bakiri no gutekereza impinduka bazakora, twashaka kugusaba ikintu gitoya. Watubwira muri make ubuhamya bwawe n'impamvu yatumye ufata icyemezo cyo kujya ku rugamba? Ikindi kibazo twakubaza, ese icyo gihe wari ukijijwe cyangwa ntabwo wari ukijijwe? Murakoze. Nya na amaseri ariko reka mfate biri bike biri budufashe tuhangaha.
imikurire yanjye n'imivukire ntago byari byiza cyane. Navutse ubu ngubu n'ubu ndacyashakisha papa wambyaye, mfite imyaka 50 ariko na n'ubu ngubu uracyari wanted, ndashakisha narabuze ariko ndacyamushakisha. Ariko ndashima Imana nanone nzi tariki navukiyeho, ntabwo mfite muri indangamuntu le 1er janvier. Ariko uretse ko nsigaye mfetana nabo ngo aho mpuriye nabo turafetana nabo le 1er janvier tugakata cake kuko dufite ikibazo kimwe. So gukura nafite papa icyo ni kimwe. Icya kabiri, the main issue ni ikibazo cy'igihugu cyacu, icyo cyaciyemo nakuze mu muryango w'impunzi, impunzi zahungiye i Burundi. Jyewe ubwanjye navukiye muri Congo i Lubumbashi muri iyo myaka nyine 73, hanyuma mfite imyaka mike tujya i Burundi aho grandpère yabaga abyara mama umunyarwandakazi, ubwo papa n'umubirigi. Dukura gutyo, ubuzima bwo mu buhungiro ntabwo ari bwiza, niyo mpamvu mugomba gufata iya mbere igihugu cyanyu ntikizongere kubarwamo impunzi ziva mu gihugu ngo zirahunze. Muzagende muri Amerika, muzagende muri Canada, ariko muzagaruka ahangaha, ntimuzitwa impunzi, ni ikintu kibi cyane. So imikurire yo mu buhungiro yari mibi. Ababyeyi, abo babyeyi ba grandpère bahunze muri 59 ariko bahunga bumvaga mu cyumweru kimwe bazataha, kikarangira ati no ndabasi mu kwezi kumwe tubiriya turaba tubikemwe. 30 ans, imyaka 30 y'ubuhungiro, barahungiye mu Burundi, muri Congo, Tanzania, Kenya n'ahandi hose na za Uganda. So ababyeyi bacu bakuranye agahinda, bakuranye agahinda ko kutagira igihugu cyabo, bakurana agahinda n'ukuntu bishwe n'ukuntu birukanwe mu gihugu cyabo. So revolution zagiye zitangira kuva kera zishaka kugaruka kugira ngo birwaneho barebe ko abanyarwanda bataha biranga. Aho niho haturutse izina ryitwa Numa. Numa ni izina bampaye rya onkle wanjye uvukana na mama, nawe yari umumeti, yitwaga Numa Andre. Mwebwe nta mateka mwamenya, ariko ababyeyi bashobora kuba yazi cyangwa bakuruba. Numa Andre ni umwe mu bahagurukije revolution, abo bitaga inyenzi, apana zize ejo bundi zatwebwe inyenzi za kera za original, zaje zije kubohora igihugu ariko birangira byanze barabafata. Ubwo nawe ari mu bo biciye mu Ruhengeri, yitwaga Numa Andre, yari inyenzi. Nuko nguko baje kumpa izina rya Numa. So i Burundi rero biza kugera ngo ni kwihuta kubera nta mwanya twayirangiza wo kubizabirwa, ariko tuzagaruke twicare tuvuge ku mateka ayo tuzi, ayo tuzi natwe, kuko hari ayo natwe tutazi ya kera mbere yacu, ariko byibura kuvaho tubigiriye ubwenge kugera n'uyu munsi twaganira byinshi byadufasha. Mukunda makuru. So bigeze rero aho urugamba rutangiye rwo kubohora igihugu, impamvu yo kurubohora mwumva ko it was enough, abantu bavuga ati reka tugende ahangaha, ingoma za Byarimana o u Rwanda rwaruzuye ntaho bagera. N'uyu munsi buri wese ubyumvaza none se rwa Rwanda rwaramenetse ko abantu bakiza n'ubwo bakiza rwaraturitse abantu rurarenga. So abavandimwe burumva ikinyarwanda muko bien. So batangiye gahunda yo kubohora igihugu, abana b'abanyarwanda batangira kugenda. Ni iki ngiki kijya gishobera amahanga? Umubyeyi ni gutare kuri umwana umwe na mushiki we babiri bakagenda ku rugamba. Buri wese yari afite inyota, ariko haje urwego rwa patriotisme irenze. Irenze kuko iyo ubyumvisha ubitekereza n'umutwe n'ubwonko ntabwo ari ibintu byakoroha. Abantu batangira kujya ku rugamba, kagera ku rugamba bazamenya amakuru ati watu Eric yahise apfa, bahise bamurasa yarapfuye, kuko hari benshi banagendaga bavuga ati kubita za filime za Rambo tuba twarazibonye ugafunga agatambaro ahanga utigenza sigaraje, so bakagusigira raje utaragerayo. Ubwo nanjye reka nge mvuge nanjye hageze. So hageze
ntabwo natangiranye nabo end 92 kuko batabaye bagiye muri 90 ha imbere itangira abandi batangirana nabo muri le 1er octobre binjira mu gihugu so je byari nyuma ho gato so nyuma ho gato subwoba cyangwa sike kuko ntanu nimba ubona ababyeyi bari kuri yo level ya patriotism we akahebwa umwana ndaguhebye hari benshi ndahaguruka abacuti banjye bari baramaze kugenda umvaga kera ko yati ego dibi ko nterutse kumubona ye yagiye mu nkotanyi ye yagiye mu nkotanyi yagiye mu nkotanyi bucece so ndabyuka rimwe menya teams zibikora nange I'm ready bibye musaza ati cyane ngo nubwo nyani nsubiza amaso nyuma ariko siko ntago bankundaga abantu uzobuze ndagiye ku rugamba ati gaho genda basi hahaguruka nje guhaguruka kuri nje nari nkiri umusore nari mfite imyaka 18 so 18 ntago nari bwagere kure cyane kumva Dario cause injyanye yo ariko narumvaga ko nimba ariko gahinda k'ababyeyi lemigo icyo ni cyambere cyakabiri kiri important ku buzima bw'umuntu w'umunyarwanda ntimuzigere mwifuriza undi muntu icyo nakwita lack of identity utagira identity ubwo muri urugo rugendo rw'i Burundi nge nashakishije izina ry'umuntu kubera iki kora mu mashuri hari ikibazo abarundi nibande tuzi ibiganza abazayigwa abanyarwanda sasa je ngasigara nase haryo wa mugana igihe ndi munde muri bose niyo mpamvu naba ngaba bicanye nge nkubu ngo bagarutse je na DB batujyana mubaye mubicwa mubica twahakirira cyangwa badutwara nza kuzafata izina ry'umugabo yari umukoloneli watwaraga indege y'umugabo bitagabagaza yitwaga Bufeke koloneli Bufeke nagiye kunywa inzoga aho ngaho hose ntabwo nari bwakizwe gikizwa n'ejo bunanga fata iryo zina ry'uwo mugabo ambera papa kubera iki ko numvaga ari umugabo uzwi sasa mufashe kandi nayo nzagusanga biramfashije twajya ahantu bati ibi wowe uri ukwande kwa Bufeke okay kwa mon koloneli kuko yarazwi ari umupilote kandi bakabihuza ati ubwo ari umupilote yamutwaraga iburayi donc yaragiye iburayi tabyarana n'umuzungu kazi ubwo niyo mpamvu ari umuzungu bakanyubahira icyo abarundi b'abacuti banjye bagakubitwa n'inkoni cyangwa ko abana bafunga Bufeke ambera Bufeke ambera papa mwiza simuzi ntanzi na foto ntabwo nari nyize lack of identity ni ikintu kibi cyane kuko tugeze nino ngiyo nawo nakomezanya n'uwundi ariko wo umuzungu nawe ntazi namusomye mu gitabo so ibyo byose biragenda bikungukanya uti kuki ushobora kubaho ntafite urwegamo ndi umuntu narabyawe ariko mfite uburenganzira somehow somewhere ndavuga nti nuko nguko ndagiye nza ku rugamba ndashima Imana kuko ntabwo ari uko narirambo cyane kugira ngo mbe nkiriho n'ubuntu bw'Imana rya jambo Tito rimwe gatanu ngo icyatumye ngusiga ikerete icyo cyatumye ngusiga mu Rwanda ni ukugira ngo ukemure ibintu byasigaye bidatunganye abagabo bagiye bangiza nawe uzagenda ubitunganye nuko nguko nisanze ahangaha mba ku rugamba hanyuma nyuma yaho Imana ingirira ubuntu amavuta y'igikundiro aranzamura anjyana mu kizuru ku bayobozi bakuru ubwo nibonatwaraga mu modoka turi mu mwishamba hose umugabo bitaga Kanyarengwe niwe yari chairman we RPF inkotanyi muri icyo gihe cy'urugamba rwose ubwo naho ngaho narindi kugeza tugeze muri Kigali nongera kubona ubu igihugu cyanjye ntuye mu karere ka Kicukiro reka mfatireho noneho n'igituma cyatuma noneho nkomeza kuba muri uwo murongo ni ikihe haleluya igihugu cyacu cyagize igihe kirekire ujya hanze bati you from Rwanda Rwanda ariko igishimishije ni uko ubu ngubu usubira uti oh Rwanda Kagame clean country security ibintu byinshi bakakidondora
ibyo byose nuko hari abantu bahagurutse bagafatiye ya mbere bagahagarika ari amateka mabi muvuye kureba ya genocide twari tuzwi kuri genocide ariko ubu tuzwi ku bindi by'ibigwi so hari abantu bayihagaritse njya mbaza mbwira abantu mutekereze tugeze muri Kigali twari dufite imbunda n'amasasu ahagije buri munyarwanda yashoboraga gusubira ku karere ke ka Kicukiro abamwiciye abisha biwabo na wakica kabamara kwihorera twari kuba turi mu kihe gihugu kimeze gite ibintu bishobera amahanga rero ahubwo ati barababariranye ntabwo bihoreye kugeza n'uyu munsi barubahana wiciye uyu nguyu aramubyara akamurongora bakarongora bakamushingira umwana bikaba mbese ni ibintu byishobera amahanga iyo ni Imana iyo ni Imana bavugaga Imana y'u Rwanda ni ingi tubona uyu munsi niyo mpamvu nta n'umwe ushobora kuzasobanukirwa n'impamvu u Rwanda ruhagaze uyu munsi nibyo tugeraho so nabonye aho niyegeka mbona identity nk'umunyarwanda nyikorera kumfururizo mwumvise komiseri w'urubyiruko mu karere ka Kicukiro nanjye aho ntuye nanjye mfite umugenzuzi umuryango wa RPF icyo narenzaho ngaho muzatora ijana ku ijana kandi muzamutora uwo mutora muramuzi kampanye ntirarangira batubwiye umukandida muzatore Kagame nta bindi bintu we have many reason yo kuvuga we ushobora kuba umwanga ariko umenya kuri uragenda makaburimba ahangaha widegembya n'amatara menshi cyane n'ama GPS GPS isha ahandi i Burundi wabwira GPS yakubwira hariho sorry so nkanje nk'umuntu numva nanjye nkiri urubyiruko ntaragera kure nkorera igihugu uko mbisabwe uko mbishoboye igihe cyose ngihumeka nzaba nduhuka kera kuko ubu ngubu I have a country ntawambaza ngo iso ninde nubwo namubwira ko ari Kagame ariko ubu ngubu narakijijwe ndi umushumba Yesu Kristo ni wese w'imfubyi n'abande ngaho ubu ngubu rero ubu ngubu ndidegembye nta cyiza cyo gukorera Imana uru rubyiruko ugakemura utu tubazo twose duhari aho wakwicara uvugana n'umuntu ubu ngubu amacakubiri ni ikintu tumaze kurenga kandi ni ikintu nk'aba Kristo ubyiruka utangira kubimenya ubu ngubu kuko ejojo bundi utangira kuzamuka hariya tuzahasanga scanner buri wese anyuramo titi subira inyuma we ni iki navugaga amazuru yavugagaho iki subira inyuma hariya usange naho ngaho so nk'urubyiruko tumenye ko dufashe ya mbere usonga mbere n'igihugu cyacu cy'u Rwanda nta uzakidutegekaho nta uzatuvogera imbaraga twarwanye tugatsinda ntabwo twari dufite imbaraga nta bikoresho nta bwinshi nta training nta na kimwe determination no kurwanira ku mpamvu nziza ariyo nkawe w'umukristo ufite impamvu nziza yo kurokora ubwami bw'Imana uzabiharanire iteka ryose Imana ibahe umugisha dufite umukozi w'Imana Creva akaba ndetse ari kubaka amateka yo gukorera igihugu mu buryo butandukanye yaba mu nshingano afite akaba ndetse anabikora no mu buryo bwo kwitanga kugira ngo yubake andi mateka nashaka kumubaza nk'urubyiruko ndetse nk'umupasiteri ni ihe nama cyangwa ni iki wabwira urubyiruko rukijijwe rwumva ko gukizwa bihagije nta kindi kintu rukwiye gukora kugira ngo rwubake sosiyete rwubake igihugu rutuyemo murakoze cyane cyiza mbere na mbere ndashimira Imana ko yadushoboje kuba turi hano uyu munsi kandi tuvuga ibyubaka ndashimira ubuyobozi bwa bene kora mwatugira icyizere mwese turabashimira cyane amazina nitwa Pastor Rukundo Claveri wenda dushobora kuba twarasenganye kera muri za 2019 mwigeze kudusura ku rusengero mushobora kutabyibuka ariko niyo mazina yanjye hari ikibazo kize yarambajije mujene umva ko gusenga Imana bihagije gusa hanyuma kore igihugu bitamurewe eka wenda tukimagine sibyo just imagine uri hano turi mu nzu y'Imana sibyo
hariya wenda nuko nabonye nta madirishya arimo, ariko twimagine ko ari amadirishya barimo kunyuzamo grenade badutwikiramo. Usohoka umuhoro umutegereje hanze, muri kumva ukuntu iyo situation ni horrible, ni ibintu biteye ubwoba, si byo? Ariko uyu munsi wa none mu rusengero dore ukuntu tumeze, turicaye tumeze neza, turahimbaza Imana, hari kuva imigisha ahubwo ijya hanze. Ndabashimira cyane. Byonyine mba mufite inshingano nyinshi, ndetse mufite vision nini nka bene kora, mwari gutekereza ko ari mugomba kuinvestingamo, ariko no gutekereza ko muri vision yanyu harimo gushyigikira abarokotse genocide, abatishoboye, nabyo bigaragaza ya spirit yo gukunda igihugu. Ndakibashimira cyane rwose, mwiha amashyi, mufite ubuyobozi bwiza. So, izo situation byimbahaye rero zibereka impamvu umukristo akwiye gukorera Imana. Umwe ari mu rusengero yaje gukiriramo, ariko bamutwikiyemo, bamutemeyemo. Nimureba neza inzibutso dufite mu gihugu nyinshi ziri mu rusengero, haba iz'abakatolike, iz'abadive, amagrize ariho kiriya gihe amenshi yahindutse urwibutso. Aho abantu bakirira niho abantu bashiriye. Iyo ngiyi itwereka impamvu nk'umukristo nyuma yo kuva ku gatuti ugomba kujya gukorera igihugu. Iyo mpamvu irahagije. Reka wenda mbikoreshe mu ijambo rikomeye, ariko turyumvire mu intention ifite, nturyumve nk'ijambo gusa. Umukristo usenga Imana, ukaza ugahimbaza, ukaramya, ugasenga, ugaturisha cyangwa se nawe ugatura, ukumva ko bihagije, hanyuma ukagenda. Umuntu ni nyamwigenda mu bwami bw'Imana, uri baden ku itorero, kubera iki? Mu muganda hariya niho hagaragazwa ibibazo bibangamiye abaturage, niho hagaragazwa iby'igihugu gishaka kugeraho. Ni ukuvuga ngo umukristo naba atari muri iyo nama ibitekereza cyangwa se muri icyo kibazo, umupagani niwe utanga ijwi rye rikumvikana, kuko niwe waje, birumvikana. So, ni ukuvuga ngo absence yawe ni igihombo ku bwami bw'Imana. Haleluya. Kuri church wacu turavuga ngo Yesu Kristo ni umwami, tugasubiza ngo ibihe byose. Ubwami bw'Imana ntago buri hariya mu ijuru, tubanze twumvikane n'icyo nakira. Ubwami bw'Imana buri muri twebwe. Misiyo Kristo yaguhaye ni uko ubwami bw'Imana ubumenyesha abandi. Mu muganda barabukeneye, mu mugoroba w'ababyeyi barabukeneye. Reka nkoreshe iyi mihura, kenshi twumva ko ngo ni abantu b'ababyeyi, ngo ni abantu bakuze, ngo ni abantu babuze ko bagira, ngo dore ngo Youth Volunteers ngo bahagaze ku mihanda ngo bari abantu. Ugasanga dufite izo comments nk'izo ngizo mu ijuru. Buriya iyo bareba icyerekezo cya bwa bwami bw'Imana buri muri wowe n'undi muntu ubunyotewe, bakubona nk'igihombo, kuko presence yawe wari kuburi ufite yagomba kwagura ubwami bw'Imana. Reka turi umuntu akoresheje presence ye byo kubaka igihugu, ndetse ubwami bw'Imana bukaguka. Yosefu amaze kujyanwa bunyago, ageze kwa Potifari, ngo ukuboko kwiza kuwiteka kwari kuri we. Muno ngo Potifari amubonamo umugisha uva ku Mana, ngo amuhereza ibintu byose biri mu rugo iwe. Biri kumvikana, ni umunyamahanga ari mu rugo rw'umunyamahanga. Ariko Yosefu, mbere nari nzi ko muka Potifari yamushutse byari situation yabaye umunsi umwe, akaza akamubwira ati turyamane, undi akabyanga. Ariko ngo yajyaga bimubwira ni ikintu cya repetitive, cyagombaga kwirepeta kigaragaza mu yandi magambo yarimo agenda aseducinga cyangwa se yangiza imitekerereze ya Yosefu, kuko ngo Yosefu ari umusore mwiza cyane, Bibiliya bivuga. Ariko Yosefu ngo still ku munsi wa nyuma akora geste nziza yo kudakina n'icyaha, ngo icyaha. Ubundi byumvise nk'umukristo wavuga ngo inyungu byamuviriyemo niyo kujya muri gereza, si byo se? Niyo kujya muri gereza. Ageze muri gereza kongera kuinteractinga n'abantu yuza kuba umukristo, gise wazambwira ati wumva ko gusenga bihagije, ariko uwo gusenga gusa ntabwo yari kwitabira ubutumire bw'inzozi umwami yari yagize, kuko ukuboko kwiza umwuka w'Uwiteka wari kuri Yosefu. Ni ukuvuga ngo Yosefu amaze gutera imbere, amaze gutezwa intambwe yo gusobanura inzozi, birumvikana amafari butere mu gihugu, ni gute
ubwabyo Yosefu cyambere uretse kwa bibigaragaza ko uko ukiza kwiteka kwari kuri we ni gute ubwami bw'Imana bwabigizemo inyungu muri strategy yari afite igihugu abantu inzara yabishikandi yari ahunitse imyaka step ya mbere baraza arababwira ati mugure imyaka amafaranga bashize cyangwa se ibyo batangaga message bakoreshaga mu kwishyura icyo gihe bashiriwe batanga ubutaka bwabo bamaze gutanga ubutaka bwabo inzarira bakubitira bakubita abanyegiputa bose baragaruka batanga noneho baritanga ubwabo ntacyo n'umuntu umwama tugenze uko ashaka ariko nidupfe hanyuma bigurana ibyo kurya ubutaka bwose mu gihugu bwegurirwa umwami bwose ngo uretse ubutaka bwabande kubasomye bw'abatambyi ntago imana ubwami bw'imana bwagutse icyo gihe ntago abashumba bacu icyo gihe babyungukiyemo ku gihe cya Yosefu so ni ukuvuga ngo iyo turi hano imbere y'imana turimo gusenga hari umwuka w'uwiteka utuzaho hari ubwami bw'imana burushaho kwaguka muri twebwe ntago misiyo y'imana ibirangiriye ahangaha imana iragushaka handi muri karitsiye iwanyu imana iragushaka mu kazi kawe imana iragushaka muri finance yawe imana iragushaka muri relationship yawe imana iragushaka mu muryango wawe ubana ababyeyi niubana inshuti niubana umufasha wa cyangwa umutware wawe ubwami bw'imana bugomba gufunguka aho hantu hose mu buzima bwawe kuko bufungutse hose ubi igisubizo ku gihugu muri education ku ishuri kubiga umuntu uri kumwe n'uwiteka imana iyo yiga atandukanye n'umupagani sinzi udodesha sinzi ukopera sinzi uwiga negligence ibintu nk'ibyo umuntu w'imana ari imana aha agaciro igihe imana imuhaye His Excellency nigeze kubwira wigeze gutanga ikiganiro magana n'urubyiruko niba nibuka neza aravuga ngo no yari muri ntuza y'umuryango kongere y'umuryango aravuga ngo hari abantu badutangaza ngo ahunze politiki ngo aragiye aho uzajyaho uzasangayo uwo mugabo witwa politiki uzamusangayo kuko finance yacu ni politiki gutera imbere kwawe ukamanagira ukavuga ngo ngiye gusavinga nzagura ikibanza ni uburyo bw'imibereho ufite wowe urimo kubaho muri kino gihugu sibyo nubyuka mu gitondo ugasanga amazi yatwaye inzu y'umuturanyi ejo ni yawe nyamara ejo ugomba kuza muganda ugatanga umusanzu wawe mu kubaka ahantu so rero twe gutekereza ko gukorera igihugu ari ukujya muri parti politiki ukajya kuvuga ngo nyarwanya ubutegetsi ibyo ntabwo gukorera igihugu ibyo ni ukurwanya ahubwo ni ugusenya igihugu gukorera igihugu ni ugutanga umusanzu wawe mu cyubaka umunyarwanda mu cyubaka umuturarwanda mu cyubaka igihugu nk'umukristu ikintu cya mbere cyubaka umunyarwanda ni imana wamenye ni impano imana yashyize muri wowe ntago mumenye neza ko abantu bagiye muganda badashobora gukandagira mu rusengero presence yawe ubwiza bw'imana bukurimo niyo unavuze niyo utambuka abantu babona iki babona imana muri wowe so bivuze ngo kuwasibye hahantu hari ubwami bw'imana butabashije kwaguka haleluya rero twitekereza muri iyo context ikindi imigisha yacu iri muri ibyo duhunga mwarimu bizi hari abari gusengera amashuri hari gusengera ni bande bari gusengera ingo nziza it's a funny story ariko nshaka gusoreza abo ni bande bari gusengera ingo nziza bazagira urugo rwiza ko mubikora gutya se mube proud uvuge ngo urashaka urugo rwiza wature so be confident kuko icyo ushaka ni icyiza kandi kibihindura amateka nya nagize umuryango nagize ibikomere by'urushako ntarashaka kubera ubuzima nakuriyemo sibyo byari binaguye mu rugo bajya gebaza uyu nguyu azabasha kudetinga ndo umuntu uri sharp njyewe ntago ndi wa muntu ugira inti nyuma wakobwa ariko numvaga ko nindamuka mbyinjiyemo nkatoba reputation yanjye nzagira urugo rubi rero ntago nari nzi ko njye mu gukorera igihugu ariyo imana yashyize umufasha wanjye ntago nari mbizi nta nubwo nabitekerezaga ko mu buzima nahamagawe inshingano za gishumba nsengera muri ADEPR nyamara nzihamagaye mutorero itari ADEPR ufite imyaka 21 ntago natinze kubyumva nshiduka n'abo dusengana impanurira ndavuga niya mwamenyaga ibyo muvuga ndi kubihunga sinanabishakaga cyane ku myaka 20 gukomeza ku myaka nashakiyeho nari mfite noneho hanyuma yuko natekerezaga urushako navuga none se nk'umushumba ni gute nzaba intangarugero ku bandi muri fiancée yanjye kugeza
kugeza nshatse nubatse urugo rwanjye na nyuma yuko nubatse urugo. Iyo nza kuba bitaragenze neza nago nagutinyuka kuza nisije ko nari kuvuga ngo ari nk'abakobwa nk'abatanu nateresemo hano cyangwa se babonye tubyevya taje twiza. Ariko ntago nari nzi ko Imana yashyize umugisha w'urushako mu kubaka igihugu muri gahunda za leta. Pe umugore wanjye mutagira ngo wenda ngo ariko no abakristo gira mistake uvuga ngo nge ntago nkunda kandi abakobwa cyane cyane n'abasore natwe sishyashya ngo ntago nashaka ngo umusore usenga cyane nayo birabaho muri mwebwe nkaba mukobwa ngo arakabya gusenga uriya musore ngo arakabya gusenga urimo kwiyaturaho umuvumo mubi cyane ntago usenga gahoro kubaho ntago usenga cyane kubaho udasenga n'umupagani umenye igihe Imana iguhamagara guhagara mu bwami bwawe mu isengesho ugasenga. So rero ntago usenga cyane kuba no gusenga ari ugusenga no gusenga ahubwo icyo gihe Imana ibona udashyitse. Rero umugore wanjye ni umunyamasengesho mutaza kugira ngo wenda ari muri iyo context navuga gaya abantu basenga gahoro basenga gake nawoze mbona hano harimo abantu baririmbanya nawe mu rusengero n'umwana w'umushumba none mutekereza umwana w'umushumba muririmbyi nge ntago nzi kuririmba Imana ishimwe batubwira ngo turiribe nkagabanyijwe bataza kumva ijwi ryanjye ariko ndabikunda cyane nibaza gukuntu umugisha wa nza nge nakuze nshaka umugore numva nzashaka umugore uramya numva ndishimye ko ndabikunda ariko simbizi byanjye ni ukuvuga ariko kuririmba si byanjye. Rero utekereza umwana w'umushumba umwana w'umuririmbyi umwana ufite indangagaciro numvaga nifuza umukobwa kumusanga mu mirimo cyangwa se mu nzego mu bikorwa byo kubaka igihugu murumva ko ari ibintu bitangaje numvaga ko nzajya muri church nkamusanga ari umuririmbyi bikomeye cyane bikagenda gutyo. So mugize amatsiko yanamusanze se yari inama muri komisiyo nateguye natumije inama y'abayobozi za komisiyo y'ubutabera kwemutegura ibikorwa byo kuburenganzira bwa muntu noneho ndatumira natumiye mu birenge ariko ndatekereza ndavugana ariko kuki ibintu tuvuga bigasigara mu mirenge ntibijye no mu kagari no mu mudugudu numva muri ngenzi ishyaka ryo gutumira mu tugari njyamo ndahamagara iyo nama yabaye yabereye kuri sekretariya karere y'umuryango karere abantu baraza ubona abantu bafite ishyaka batanga ibitekerezo ngiye kubona mbona abantu mu muzi uzamusereze gahoro ariko nyami musereza n'ubu mbona umuntu utari sharp utari kuvuga ndamureba abandi baravuga ibintu ntari contributing ndamwira wowe wa secretary wandike kuko nabonaga ntacyo arimo kudufasha nawe rero niba ifite distress twiba arandika nyine ara so kugenda tuganira gutyo dutsoje naramubwiye ndaza kureba ndaguha feedback nkunda gutanga feedback anyway iyo mbona n'umuntu atari mu neza nkunda kwimubwira ndabwiye ndaza kureba ukuntu wanditse niba twandikiye neza ibyo twakoze twiyemeje nzagusubiza ariko numvaga nta birinzi ntago na ya maso mbese nanga muzi nyine yari atari yakaje nyuma arategereza sinzi ukuntu byanje mu gihe utanga raporo ndamuhamagara nuko namenye nyine umufasha wanjye uyu munsi turabana namuvanye hehe abantu musengana nawe mfite umufasha muri church niwe ubu ndi imbere mu gukorera Imana yageze mu babyeyi yakora umurimo w'Imana najyaga ngira ishyaka ariko naba ndi umusore nka gira limit ariko afite speed arakora mu babyeyi abarimo turaganira kumva ibitekerezo mfite akambwira ati byihorere ubundi abangaba urumva ari speed yacu abaga nk'abagabo agashyiramo akantu umubyeyi so mu gukorera Imana niho navanye umufasha wanjye ariko noneho kurenga nkajya gukorera igihugu niho nakuye umufasha wanjye n'umunyamuryango wa RPF uyu munsi mpamvu ataje aho twagiye nabo bamugiriye icyizere nge niba muri komite y'urubyiruko ari we ari muri komite nyobozi urumva we yahise anansiga mu murimo w'Imana afite speed mu gukorera igihugu afite speed ubu ari muri komite nyobozi y'umuryango aho tuba bamubwiye batwari buzane bamubwiye bati rero nta kundi ugomba gutanga ikiganiro murabizi ko turimo kwitegura mu minsi iri imbere ndabasa umugore wanjye asigaye ajya gutanga ibiganiro nge sindabitanga akagirirwa icyizere gukorera Imana iyo ibikoze vision yawe iri nalo iri akantu gato vision ufite n'umugisha wawe uza ari muto cyane iyo ikorera Imana wagutse mu bitekerezo Imana iguha umugisha haleluya agura umugisha wawe rero mu gihugu cy'u Rwanda
igihugu gikeneye abakontabure bafite imana, igihugu gikeneye policymakers bafite umwuka w'imana, igihugu gikeneye muri kumva ari ama policies twumva mu bihugu duturanye bitari igihugu cyacu. Turashimira na leta yacu, dufite leta nziza cyane. Hari policies twumva mu bindi bihugu tukumva ubwo baratwishe, twumva biteye agahinda. None nimutajya yo gukorera igihugu umwere yari hasi, bizakorwa nande? Uretse kuba turi mu rusengero bakaza bati aha ni mafunga nga najye mu boite yamana uzayikora he, niba gusanga mu rwaka kumva uvuga bizagenda gute? Hari abantu bemeye kuba sacrifice y'ahantu hatevuga imana barimo nka Daniel anubwo yari yemerewe no kwivuga, ariko he never gave up. Kandi ikindi byarangiye ubwami bw'imana bugeze no ku mwami. Msoza kwagura ubwami bw'imana bikwiye kuba muri wowe mindani, muri wowe ukarya nk'umutambyi, ukarya nk'umuntu wamenye imana, ukambara nk'umuntu wamenye imana, ugakora siporo nk'umuntu wamenye imana. Ntabwo banazajya kuririmbira imana hano barimo bari kubita hasi bafaintinga badafite ubuzima buzima. Umubiri wawe uha ubuzima buzima. Icya kabiri, spiritually igaburire mu buryo bw'umwuka. Ikindi, wowe n'umuryango wawe ahuba, kuko ubwami bw'imana aho buzatangira kwagukira. Umubiri muzima mu mwuka uri muzima uhera mu muryango wawe, kagura ubwami bw'imana. Vision yawe mu kwagura ubwami bw'imana igomba kujya mu muryango wawe. Ya nyuma noneho wowe n'igihugu cyawe. Iyo nta terambere ryawe ku giti cyawe, ntugire iterambere ryawe mu mwuka, ntugire iterambere ryawe n'umuryango wawe, ntugire iterambere ryawe n'igihugu cyawe, ubuzima bwawe ufite ikibazo. Kandi iyo kimwe cyazamutse kigasumba ibindi, nacyo kiragaruka kikikubita hasi. Bigomba kuba balanced kandi byose bikazamuka. Murakoze cyane.